gutegura dosiye ye. Aha ubona n'ubuyobozi bwa gereza. Icyaje kugaragara, hari ibyo urukiko rwabonye nyuma rufata ibyemezo rusanga ko mu byo Rusesabagina yasabye nta bikoresho na bike afite byo kumufasha gutegura dosiye ye, ndetse urukiko rwemeza ko agomba kubona n'igihe gihagije cyo gutegura dosiye ye. Ubu ndetse urukiko rwanavuze ko nk'impapuro ze ahererekanya n'abavoka be zitagomba gufatirwa, ndetse ko n'izafatiriwe yazigarurirwa zirebana n'urubanza kugira ngo habe ubutabera buboneye. Izirebana n'urubanza urukiko rwarabivuze hajya hakorwa inventaire yazo igashyikirizwa ubuyobozi bwa gereza bukabanza bukazicekinga. Ibyo rero urukiko rumaze gufata icyo cyemezo ntabwo cyaje gushyirwa mu bikorwa kugeza ubwo ku itariki ya 10 Rusesabagina yandikiye umuyobozi wa gereza asaba ko ibyemezo by'urukiko byashyirwa mu bikorwa kugira ngo abone uko yiregura koko kandi ari uburenganzira bwe. Nyakubahwa Perezida, impamvu twanditse ubu busabe ni ukubera ko kugeza uyu munsi urubanza rwarateganyijwe kuburanishwa kandi izo mbogamizi zikiriho. Niyo mpamvu uwatwunganira Rusesabagina asaba ko ibyo bibazo bibanza bikajya mu buryo. Arasaba ko iburanisha ry'uyu munsi ryakwimurwa, noneho ubwo busabe bwe ndetse n'icyemezo cy'urukiko kikabanza kigashyirwa mu bikorwa. Niki urukiko rwari rwemeje mu buryo uragifite umurongo urukiko rwatanze cyangwa twongere tubibutse nimba mutakiwibuka? Turabyibuka Nyakubahwa Perezida, nabyo nuko numva hari ibyo uri kuvuga bitari mu by'urukiko rwemeje. Icyemezo cy'urukiko umurongo urukiko rwavuze kuri icyo kibazo ndagifite hano ndi kugisoma, uvuga hari ibyo numva bitari muri icyo umurongo urukiko rwatanze. Dore icyemezo urukiko rwafashe Nyakubahwa Perezida, urukiko rwaravuze ngo nyuma y'ibiganiro ibyo urukiko rwabonye bigomba gukosorwa nuko Rusesabagina Paul adafite uburyo buhagije bumufasha gutegura urubanza rwe, kuko harebwa ubunini bwa dosiye yahabwa uburyo bumworohereza gutegura urubanza nk'uko abisaba, ahabwa ibikoresho bya ngombwa birimo imashini yasizwemo inyandiko zose zigize dosiye na gereza afungiyemo, ikamuha igihe gihagije cyo kwiga dosiye. Ikindi cyagaragaye kigomba gukosorwa nuko hari inyandiko ze zirebana n'urubanza n'izindi zifatirwa akamara igihe atarazisubizwa kubw'imigendekere myiza y'urubanza no kubw'uburenganzira bw'umufungwa nk'uko buteganywa n'amategeko arimo itegeko rishyiraho mu rwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa ndetse no ku mahame mpuzamahanga. Rusanga inyandiko zirebana n'urubanza Rusesabagina Paul ahererekanya n'abunganizi be zitajya zifatirwa, naho ku byerekeranye n'izindi nyandiko zitirebana n'urubanza n'ibindi bintu yohererezwa binyujijwe ku bunganizi be, aba bajya babikorera urutonde bikanyuzwa ku buyobozi bwa gereza. None ibyo gusubizwa inyandiko zafatiriwe biri he muri icyo cyemezo cyangwa se muri uwo murongo urukiko rwatanze? Ibyo nibyo Nyakubahwa Perezida, kubera ko twebwe buri munsi tujya kuri gereza, ntabwo ari buri munsi ariko ni kenshi. Ibyo rero nibyo twabonye mbere yuko tubagezaho iyi nyandiko. Ibyo nta kibazo urukiko rubifiteho, ni ukuvuga ngo ni icyemezo cyafashwe n'urukiko, kuba mwabisaba ni uburenganzira bwanyu. Ngira ngo ibyo urukiko rwemeje mu murongo rwatanze urabisomye birumvikana. Niyo mpamvu twaje imbere yanyu Nyakubahwa Perezida, n'ubundi n'ubusabe nibyo nyine twagira ngo twongere duse nkaho twabisabye kenshi, ariko ubu twagira ngo noneho urubanza rwimuke kubera ko izo mbogamizi igihari. Nyakubahwa Perezida, mu buryo bufatika uwo twunganira
koko nk'uko mwabitegetse arasaba guhabwa imashini. Iyo mashini kandi igomba gushyirwamo inyandiko zose zigize dosiye kugira ngo abone uko yiregura. Muzi ko dosiye ari dosiye nini, irimo abantu 21. Abantu 21 rero agomba kumenya ibigize dosiye ya buri muntu, akayiga, akayikorera analyse, akayiganiraho n'abavoka be. Ni dosiye rero nini cyane, ni dosiye ubwayo inyandiko ikubiyemo ikirego twabwiye ko ari hafi page 300, wakongeraho za annex biragendanya ko perezida bikagera mu mapaje nta wamenya umubare hafi nk'ibihumbi 10. Ibyo rero tukaba dusanga Paul Rusesabagina agomba guhabwa iyo mashini kugira ngo ategure imyiregurire ye. Imashini gusa kandi ntabwo ihagije, igomba kuba irimo herekejwe na scanner, herekejwe na imprimante kugira ngo ubone uko wajya hana inyandiko n'abamwunganira be, ndetse na scanner nk'uko nayo ari igikoresho kiba gikenewe. Ku bindi bikoresho nyakubahwa perezida yavuze ko nta rupapuro ahabwa, kandi koko nibyo nta rupapuro ahabwa, nta n'amakaramu. Ibyo byose bikaba ari handicap mu gutegura dosiye ye, ku buryo uyu munsi atabasha guhagarara imbere yanyu ngo agire icyo avuga, ibyo byose bitaratungana. Icyo dusaba urukiko n'icyo mwaramumaze nanone kuduhaho umurongo, nuko impapuro ze nyakubahwa perezida urukiko rwarabivuze, ariko kuva rwavuga ko zitagomba gufatirwa kugeza no kuri uyu munota, impapuro aherekanye n'abavoka zirebana n'urubanza zirafatirwa gereza ikazitindana. Ibyo rero twatwumva ari imbogamizi kuri we mu gutegura urubanza rwe, ndetse n'ibanga riri hagati y'umwavoka n'umukiriya we rikaba rihazambira, kubera ko gereza niba ibonye ibyo avugana n'abavoka be, birashoboka ko na gereza ishobora gukomunika ayo makuru ku zindi nzego zitandukanye. Twatwumva rusokre client avoka rihabangamira cyane. Twagira ngo twihute nyakubahwa perezida. Ikindi dusaba nyine, reka twumve icyo neza. Icyo bwira urukiko nuko nta gikoresho na kimwe Rusesabagina arabona, yaba imashini n'ibindi bikoresho, ko n'inyandiko zirebana na dosiye ahererekanya n'abavoka we zigifatirwa muri gereza. Ni icyo uri kutubwira kugeza kuri uyu munota, nuko nta mashini arabona. Icyo mbwira urukiko kugeza kuri uyu munota nuko nta rupapuro na rumwe arabona rwo gutegura dosiye, nta karamu. Ikaramu sinzi ko yaranje, wenda ikaramu njya mbona afite ikaramu yenda gushiramo, ariko nta rupapuro na rumwe arabona, nta na computer. Bityo rero nyakubahwa perezida nkaba numva kugeza kuri uyu munota uko bihagaze. Kandi nanone icyo mvuga nuko impapuro ze kugeza ejo tujya kumusura, impapuro ahererekanya n'abavoka zijyana n'urubanza rwe ziba confisque. Ibyo kabiri situation niko situation ihagaze kugeza kuri uyu munota turimo kubabwira icyo kibazo. None se ibirebana na dosiye, hari igice twasanze Rusesabagina afite ategura dosiye, hari igice yatweretse cy'impapuro afite. Ndibuka n'umunsi wa mbere dusubika urubanza ndumva twari i Nyanza, Rusesabagina ubwo yaratubwiye ko akeneye igihe gito, umunsi twarimo twimura kugira ngo akomeze ategure dosiye. Hari igice cya dosiye twabonye afite. Igice nyakubahwa, impamvu urukiko rwavuga ngo ahabwe imashini ko twabonaga dosiye ari nini, inyandiko ari nyinshi, ko icyo gice kindi cyari gisigaye ahabwe imashini bakamushyiramo iyo dosiye.
yose, noneho ibyo atarategura akakomeza akabitegura, kandi kuva tuvuyeyo nturabona ngira ngo ibyumweru bibiri birarangiye. Rusesabagina nimba ari cyo ushaka kongera kuri iyo ngingo kugira ngo tuyiveho tuje kuzindi. Kuri iyo ngingo kugira ngo tuyiveho, ndagira ngo mbabwire yuko navuganye n'umuyobozi wa gereza, yanyemereye yuko bazampa computer. Ubwo ntizira yuko iyo computer ibazampa n'ibigendana nayo byose, ariko kugeza uyu munsi ntabwo ndayibona. Kandi n'uwayimpa none ahangaha muri kiriya gitabo mfite hari iruhande hariya ku ntebe nicayeho honyine harimo anexe 1347. Izo anexe rero niyo waba kugira ngo umuntu abone hazishyira honyine ntibishoboka. Izo mfite murimo muvuga nabaye nyine mwabonye kuri ntuza kuri kagatajeri, niba ari nyinshi ntizirenze 50 rero izo ngizo nababwiye ni ubusa presque ugeranyije na dosiye yose. Ntabwo ubu ngubu ngewe mfite access kuri dosiye ngo ninjire nshobore kwinjiramo. Ngewe sinshobora kuyisoma ngo mvuge ngo nanjye ngiye kwicara nyanarize, kuko mu rubanza ntabwo ari nk'igitabo cyose umuntu asoma kugira ngo ahindure page yongera ahindure page. Ni ibintu umuntu asoma akaba agomba no kwicara akanabyanariza. Ibyo rero si ikintu umuntu akora mu kanya nk'ako guhumbya. Akaba rero arizo mpamvu yewe nifuzaga yuko biramutse bishobotse mwamba nanjye igihe nkagira access kuri iyi dosiye nini cyane. Turimo turi abantu 21 kugira ngo twese buri wese iyi dosiye yicare ayige, cyane cyane yewe ngo nijye ufite nini cyane ikubye inshuro nyinshi izindi zose zisigaye umuntu azishyize hamwe. Noneho yewe nimara kubisoma maze kubyiga maze kubitekerezaho nabiganireho n'abanyunganira mu mategeko, noneho tuzaze kuburana, ariko tuburana dosiye mwakomeza nta kimwakomeza. Noneho tuzaze kuburana, ariko tuburana dosiye natwe tumetiriza, atari umuntu ataburana ibintu atametiriza atazi ibyo ari byo. Nkaba rero icyifuzo cyanjye kuri iyo point ari uko yewe ntegereje yuko umuyobozi wa gereza ampa ibyo yansezeraniye, nkizera kandi ko byose bizabonekera rimwe. Ndumva ntagombye gutinda cyane. None se ko dosiye yaregewe kuva mu kwezi kwa 11 abavoka bahozwa na dosiye, kandi nawe uremera ko hari bimwe wabonye kuva ubu ni dosiye ari nini ho n'urukiko rwarabibonye rurayizi kubera ko nirwo ruyifite. Ngira ngo gutegura ntibitangira uyu munsi, byatangiye kuva umunsi dosiye shikirizwa urukiko n'abavoka bawe bahujwe na dosiye nawe. Nkeka ko nuwaha umuntu umujeni akamuha iriya dosiye kugira ngo agende ayifotore gusa, noneho ayizane kuyirangiza kuyifotora byonyine ubwabyo ni urugendo rurerure cyane. Ngira ngo option kwifotora nta nubwo ikirimo, nimba urukiko rwaremeje ko baguha imashini irimo dosiye yose, ibyo gufotora ngira ngo ntabwo kiri ikibazo, sibyo? Rusesabagina biramutse ari ibyo ngibyo rero mwarabinyemereye, mwananyemerera yuko ibyo urukiko rwarabyemeje. Ntabwo idosiye kugomba kuyiga imashini ugomba kuyihabwa irimo dosiye, ngira ngo ibyo gufotora ntibikirimo. Ubwo rero icyo nasaba nuko mwampa igihe, noneho ya mashini kazaza yewe nkazashobora kugira access kuri systeme, nkareba dosiye yanjye uko iteye, noneho nanjye yose nkayishyira hamwe. Ibyo rukiko rurabyumva. Ngira ngo ikibazo rufite ni nkaho biri kuvugwa nkaho mugiye gutangira gutegura dosiye uyu munsi, kandi dosiye iri disponible kuva mu kwezi kwa 11, kandi nawe hari ibyo ufite watweretse twarabibonye naho biri. Kuba hari ibyo ushobora kuba waragize imbogamizi bafotora baguha ibyo urukiko rwarabibonye, niyo mpamvu rwanategetse ko imashini uyibona irimo noneho inyandiko zose. Ariko icyo urukiko ruvuga sinzi ko byagombye gufatwa ngo ni uguhera uyu munsi nibwo dosiye igiye gutegurwa, byaba atari byo.
ibyo naberetse nta nubwo ari igice cya 10 cya dosiye. Mu by'ukuri rero mu yandi magambo dosiye ntabwo nyifite. Metre Rudakemwa ngira ngo niba mwarangije Narangije. Okay, wakomeza noneho wihuta kuzindi bibazo wagaragaje. Perezida, urukiko narwo rwabonye koko dosiye nini y'abantu 21 kandi wo nunganira ababwiye ko ni parite afite ni ariko mwabavoka murayifite yose nizo nyandiko mwazimugezaho mufite access kuri systeme kandi mwarabitubwiye mwarabitwemereye y'abavoka abandisi babahamagaye natwe tugera muri gereza. Nibyo nyine abavoka nibyo koko bafite lo dossier yose barayifite muri systeme, ariko nyine nkuko twabigaragaje nkuko no twunganira bivuze nubwo waba uri umujeni, iyo dossier ni dossier nini igizwe amapaje ntawamenya umubare, ariyo mpamvu twabasabaga un délai raisonnable minimum yo guprepara iyo dossier. Délai raisonnable ubwo ni nk'igihe kingana iki? Icyumweru, 2 ukwezi? Katwumve demande yanyu murasaba igihe kingana iki ko mwakomeza kuba musoma dossier kandi mwibuka ko yari dossier ihuriwemo n'abantu benshi? Twarabigaragaje ko ni dossier ihuriwemo n'abantu benshi, ndetse bamwe muri abantu benshi bo babonye bari en avance kuri iyo dossier, bo babonye igihe cyo kuritegura. Ari nabyo bikunze kugarukwaho hano bavuga ngo twebwe turatinza dossier, kandi ntabwo ari byo, nta bushake dufite bwo gutinza dossier, ahubwo no kugira ngo dutegure dossier. Kubwo ibyo rero kubera izo mbogamizi zose twabagaragarije zo kuba nta buryo ndetse nta n'igihe cyo hagije cyo gutegura dossier kandi compte tenu ya volume di dossier, kumvaga nibura endele igihe nibura cy'amezi 6 cyaba gihagije kugira ngo umuntu l'essentiel abiya yumvise, noneho umuntu azi imbere yanyu afite icyo yavuga kuri dossier. Nyakubahwa Perezida, tukaba twumva rwose ibyo ari uburenganzira buteganywa n'amategeko, tukaba twumva icyo gihe dusabye ari un délai raisonnable. Tukaba twumva rero mu bushishozi bw'urukiko mwaduha icyo gihe, cyane cyane ko nkuko twabigaragaje kuko iyi dossier irimo abantu benshi kandi bamwe babonye umwanya. Ngira ngo ibyo mwabigaragaje, icyo cyumvikanye. Twajya ku kindi nimba icyo kirangiye. Ikindi cyo mwagifashaho umwanzuro nuko urukiko rwafashe nako gereza yavuze ko izajya yemprima impapuro ikazimuha, ariko ibyo kubera ko bagiye kumuha computer dusanze bitakiri ngombwa. Dusanze bitakiri ngombwa, noneho bazamuha computer ajya consulta dossier muri systeme. Akanyuma rero twarangirizaho no kubera ko kugeza kuri uyu munsi ibya computer na systeme ntabwo byumvikanye. Indi point twaturiye kuvuga nuko twavugaga ko gereza yemeye kuzajya yemprima impapuro zose. None urukiko rwemeje ko habwa computer irimo dossier, kwicyo kitakiri ngombwa. Twajya ku kindi nimba gihari. Ikindi nuko kugira ngo dossier yihute, Paul Rusesabagina yasabye ko abona abamwunganira abavoka mpuzamahanga. Icyo gihe Université notamment Maître Kate Gibson na Maître Philippe La Rochelle. Kugeza kuri uyu munota yangiwe abavoka, tukaba ari bimwe mu bidindiza dossier, kandi guhabwa abavoka yihitiyemo no uburenganzira bwe buteganywa n'amategeko, nkuko no mu zindi dossier zose hagiye haza abavoka mpuzamahanga. Tukaba twibaza impamvu n'abatabasha kubona abo bavoka ngo bamufashe gutegura dossier ye, none habone ubutabera buboneye.
tukaba twumva muri makeya dusaba urukiko rero ko kubera izo